mu gice cya kabiri ni wabonye ko abaye nkafunditse afungutseho gato ni watangiye kuboneka na za corner ariko ugasanga muri finition nabyo ari kuri impande zacu no kuri impande ya APR na chance nyinshi muri box ubona ko zigaragara ariko nge navuga ko yari match kuri twebwe nkuko nabivuze twashakaga gutsinda tubona amanota atatu kuko match nyiyi ko natwe ni DW kina nka equipe nyiri ya nkuru hari occasion de bi nka janvier ya indu twa proceda ku ma contre attaque nibaza ko uyitsinze biguha plus de chance yo gukomeza mu mukino bakakongera icyizere na Bosco ariko ntabwo byakunze kuri jyewe navuga ko ntabwo byari byiza cyane ko twashaka amanota atatu ariko nabyo ntabwo twahuye n'ikipe ntoya twahuye n'ikipe nibaza ko yo kubera ifite icyizere cyane ni nk'aho twari dufite amanota twese yangana kuko nabo naheze ko waza gukina umukino ufunguye cyane ariko ni nk'aho twese twakinaga umukino umwe ndabyakiriye kuriya inota rimwe nta kundi akoca gukina udafite umwataka typique cyangwa se umupointeri wanyawe yawe yariye ko bose kuko tumuzi yakinaga muri gasogero mu gihe uhengama wari wasabye iki aba mediateri iriya rinye y'imbere yo wari wayisabye iki ya biragoye nuko mu icyo kibazo cyane cyiza nuko tutaba turi kumwe cyangwa wowe ni analyse wakoze je nakubira ko iki kibazo nkimaranye iyi faza yose na mwataka typique mbafite nibaza ko ya okazio ya janvier abonye yirukanka gashota n'indi Bosco abone fite umuntu afite tying ya Dani ashobora kugenda kubera nani adatinya contact yari kugera mu izamu gatsinda igitego nibaza ko nibyo nagiye ni demerdan shakisha des solutions ariko Bosco félicitations ukuntu yakinye kina na ange n'abantu bafite gabari ariko akabasha kubaje na agafunga umupira agakora ibyo ashoboye kuko we ni mwize aturuka ku mande nuko ubu ntegereje ko abo zinjiza nibaza ko ufite icyizere ko bizeta bihindura ishusho y'imikinire ya côté offensif nande ko Felix ko bitwaye kuri no match uze no kuri umushaka uzongeramo no kutubwire ni bande tutubwire muri rusange wa mushaka uzongeza ya urebye ndeko na Bosco n'abakinyi beza kuko na shwa twakoze nuko twari twabakurikiranye cyane tuzi ubushobozi bwabo nibaza ko nasubije amaso inyuma ntangira ku ekipe ya nyuma ngenda ndeba abakinyi bari kuri top kuri jyewe nka coach Eric nabonye ko ari abakinnyi aribo muri fazare bari abakinnyi bari berekana urwego ruri hejuru ukuntu bakinye ku mukino wa mbere bakina na APR kandi urebye ntabwo turakurana nabo cyane ko baje kiriya cyumweru gishize tujya gukina muri Rubavu nuba ko ni cyumweru kimwe gusa tumaranye nabo ariko nibaza ko ari abantu bazadufasha kandi nabo wabonye ko ari abantu abakinnyi bakinisha ubwenge bari technique bari bomb badatakaza umupira n'importe comment nibaza ko bazadufasha cyane abakinnyi babonye iyi phase retour ishobora gutandukana na phase kuko phase re mwaratsinzwe cyane ndetse mwanasoje ubona morale isa nkaho yasubiye hasi mbere yo gutangira phase retour yaganiriye n'abakinnyi ya urebye nuko nta difference iriho usibye ko twanganyije cyane kuko hari ekipe iri imbere yacu maze twe twatsinze imikino ine tungana imikino umunani niba atarenga urumva ko twanganyije cyane iyo nibaza ko mukunganya niya solution iri offensif twaburaga morale yari ihari ariko usibye ko iyo ukina muri football abantu twe n'abandi bose babizi iyo ukina ntabwo tuvuga ko twabura ukuntu ukina ekipe yatuje gukina ariko twarakinaga plus ukina utarangiza action udatsinda ubona umupira uzi imbere ugahita ugaruka
hariye aba defensive bagomba gukora makosa ariko iyo umupira uje imbere ugatindaho gato nka kuri ya Bosco yabikoraga bagira umwanya wo kwiorganiza ku buryo hataboneka icyo ndashobora gukorera nka analyse gato imikino twakine na Lyon Sport na Bugesera na ibitego badutsinze niba mukura ni n'amabare yasaga bagahita bambura en atakata zikugarda direct akatezamo pasi yamo hagati kubera ba defensive baba bufunguye bakadutsinda ibitego ariko nibaza ko ubu turo turashaka umuntu asho plus kugumana ku buryo na defense gahita imwegera hatagaragara icyo cyo gifunguye cyane nibyo byadufasha ariko nibaza ko morale yari ihari ariko nibaza ko nuko muri jyewe nari nzi ikibazo dufite uko nakomeje kubabwira ekipi ikomeye ni ekipi bifite imbere heza kuko ntabwo ushobora kudefanda iminota 90 ariko urashobora kwataka iyo wataka naho waba ufite icyuho inyuma kitakizagega kufura kikakuvura cya cyuho kiri inyuma ariko nibaza kutura mfosha imbere ibyo byose byashira kandi na morale ikomeza gukomeza izamuka ubundi iyo nabyo udafite victoire habaho kuvuga kwinshi ha buri muntu abafite uburenganzira bwo kuvuga ibyabona ibitagenda neza ariko umuntu numwe gusa bafite solution yo guhindura nabakinyi ko bakinyi niho baba bafite urufunguzo n'umutoza babivuga naho ibintu biri tactique na physique byose ariko nibaza ko nabwo turi navuga ko mfite majo kwitovuga ko mbikemuye ni travail tugiye gukora cyane nabo bandi baze turanforce hanyuma tuzakure tuzanalize nyuma turebe ko nyindi yarafite uko kuri ekipe yo morale cyane n'ibintu twari tubuze ari kubakina tuzabire nyuma n'uko tuzagenda tuzatuye Ibrahim nabona bwo kiri muri group urumva ko haba hasohotsemo abanyamahanga babiri nabandi turacyakurikirana navugiye muri rusange navuze ko tanke giye nyi hari nta mukinyi ko hari ibintu byaje mu bakinyi agomba kurangiza imyaka ibiri uko iyo pressure mujya mudushiraho yutsinzwe umutoza natwe tugomba kubasha kubakinyi akamenya akazi kamuzanye nategereze wa mwaka wa nyuma aza renouvelle ma de contrat agatangira gushyiramo imbaraga nk'uko ubivuze nabo banyamahanga dufite ni benshi ariko ntabwo ari kubabona mu bwinshi tugomba kubabona no mu musaruro uwo tuzabona ko adashoboye tuzamushyira ku ruhande nabyo ntabwo tuzategereza ko arangiza uwo mwaka ni uburenganzira washaka kureba niba ko tujya twakorera amashife yabo ya performance yabo twabona ko adatanga umusaruro tukamusezera fazari wakinisha abakinnyi 15 bari motive bumva aho gukinisha kugira umubare mwinshi gusa w'abantu ubona ko ntacyo bakora.